uyu mubyeyi Viviana ni umuntu wifashije kuko yarize, urumva umuntu wakoze mu rukiko rukuru rwisumbuye rwa Gicumbi, umuntu wakoze muri za nkiko zimwe bitaga kanto, umuntu wakoze mu karere, ntabwo ari umuntu winjije, ni umuntu wize uzivure madonko deja dayeri, urumva n'umuntu uzantuka, ni umuntu ushaka kubwira how are you akumva icyo ari cyo, ni umuntu wari ufite urugo cyangwa se ufite urugo rusobanutse nk'uko mwanamubonye ku ifoto. Ntabwo ari umuntu wa wundi dushobora kuvuga ngo yahimbye inkuru, nta nubwo ashaka hiti, ntabwo ashaka hiti, ni umuntu wituriye ukijijwe rwose, wuzuye umwuka wera kandi uri mu rugendo rugana mu gihugu cyo mu ijuru. Umunsi umwe rero Viviana yicaye muri salo mu masaha ya nimugoroba ari kumwe n'umushyitsi wari wamusuye, ngo yagize gucya agiye kubona yumva umuntu arasuhuje ati muraho yema, undi ati muraho neza, ariko uko yasuhuzaga ngo yinjiye avuga ati aha ni kwa mama Clementina, birumvikana Viviana ashobora kuba afite umwana nyine ubwo yitwa Clementina, aravuga ati aha ni kwa mama Clementina, akomeza yinjira rero, aba basanze muri salo arabasuhuza, amaze kubasuhuza bamuhereza intebe aricara, bamaze kumuhereza intebe aricara baramubaza ati uri mwene nde, aravuga ati se ntabwo munzi, ati ntabwo nkuzi, aravuga ati nduwaha naha, ngo amubwira iyo nyine muri ayo makomine ya za Bwisige, noneho aha naha, ati papa akaba yitwa kanaka, noneho Viviana yumvishije izina rya se w'uwo mwana w'umukobwa, yumva aramuzi, ni umuntu ukomeye uzwi w'umunyacyubahiro, ba bantu baba bazwi ku gasozi nyine, ku buryo umuntu ashobora kuvuga ati wenda nduwo kwa kanaka kwa Sina Nyirangarama cyangwa nduwaha naha. Yari umuntu uzwi w'umukozi, banakoranye mu bihe bigiye bitandukanye. Ngo anamurebye mu maso abona koko ngo arasa na se, noneho aramubwira ati rero Terema, icara ugubwe neza hano mu rugo. Viviana yaje guherekeza wa mushyitsi baganiraga wari wamusuye, amaze kumuherekeza wa mukobwa arirukanka aragenda ngo ajya mu gikoni ngo agiye kota. Viviana arahindukira ageze muri salo abura umushyitsi, amuhamagaye yumva ari kuvugira mu gikoni, undi aramubwira ati yewe, ati ngiye rero mfite imbeho nahise njya kota. Undi aramubwira ati Viviana aramubwira ati rero nge ntabwo njya nota, ngwino tuganirire muri salo. Baricara muri salo ngo baraganira, aramubaza ati se uzanywe n'iki, uragenzwa n'iki muri iri joro? Undi aramubwira ati yewe ibyo ukuntumyeho ubutumwa ndaza kubugushyikiriza, wumve neza. Aramubwira ati ngewe ubutumwa bwawe mfite ndaza kubugushyikiriza rwose, ati kandi n'uwakuntumyeho ndibuze kumukubwira. Ubwo bakomeza kugenda baganira, ngo ariko yamwitegereza mu maso, ngo akabona amaso ye ngo ni nk'ibirorirori, hari uburyo amaso aba ameze nyine nk'ibirahuri, ku buryo ngo utabona ko ari ay'umuntu neza. Ariko ntago Viviana yagize akenge ko gukurikirana imaje y'uwo mukobwa, ahubwo nawe urumva umuntu w'umubyeyi yumvaga ko yabonye umushyitsi, biraza kuba biri amahire. Noneho rero igihe cyo kurya kiragera, bararya, barangije kurya, igihe cyo kuryama kiragera. Abana rero ngo benshi bari banaje mu rugo aho ngaho, birumvikana. Noneho biza kuba ngombwa ko Viviana avuga ati uyu mwana wo mu bakire ntago ndi bujye kumuraza kumukeka, nta nubwo ndi bujye kumuraza hasi, reka ngewe ubwanjye twiraranire. Noneho bajya mu buriri bararyamana. Undi aramubwira ati se niturarana, sinzi uko yamubwira ati yaramubwira ati maze iminsi ndwaye, yaramubwira ati mfite imbeho maze iminsi ndwaye. Viviana aramubwira ati se niturarana ubwo ntiribuze kunyanduza iyo ndwara? Undi aramubwira ati ndibuze kuryama nerekeye ku nzu, wenda birashoboka ko yari nk'amagiripe. Noneho baragenda bararyama, sibyo? Bamaje kuryama, ndagira ngo mbabwire ngo abadayimoni bariho kandi abazimu barahari, nubwo nagiye mbona abashumba bamwe na bamwe bamaje guta umurongo
basa nk'abahakana ibikorwa bya shitani, bakavuga ko isi ari iy'abantu 100% bagomba gukora ibyo bashaka byose, ukoze bibi ko Imana yazabimuhanira, ukoze byiza ikazamuhemba. Ariko buriya mu bantu mubona bagenda harimo abantu babyawe n'abagore, harimo abantu abadayimoni bambaye amasura y'abantu, hakabaho n'abantu bapfuye bakagaruka mu buryo bw'impfu za gishitani. Burya nimubona abantu bagenda kandi biragoye kubasobanukirwa keretse umwuka w'Imana ari uguhishuriye. No mu Rwanda ibi bintu birahari. Bararyamye rero, ariko Viviana ngo akiryama yaryamye nk'upfuye, ku buryo mu gitondo ngo Viviana kwegura umutwe byaramunaniye. Ubwo butumwa birumvikana yari yamaze kubumushyikiriza. Gusa kubera ko yari umuntu w'umukristo, ubundi urumva iyo dayimoni yari ije kumwica, ni hahandi Imana ikinga ukuboko, kubera yuko Imana ibikoherereje, ibikongereye iminsi yo kubaho, igakinga ukuboko kugira ngo abantu bagende basobanukirwa imikorere ya gishitani. Byaje kurangira rero mu gitondo ngo babyutse, ariko muri uko kubyuka uwo mukobwa ngo yari yambaye ijipo ni ikanzu ya droite, noneho ngo yanabirayemo ntago yigeze yiyambura. Mu gitondo ngo arabyuka abacaho, ahita asohoka aragenda, baramubura, ntago bongeye kumubona mu gitondo. Kuva uwo munsi rero Viviana ararwara, n'ubundi yari umuntu yego wari warigeze kurwara, ariko baramusengera aranivuza arakira. Ariko ngo yararwaye, arwara umutwe, arwara ikizengera, ararwara. Urumva yari umukozi wa leta, agerageza kwivuza, ajya mu baganga, ajya kuri centre de santé, ajya mu bitaro, aragenda ajya mu maprive i Kigali, ajya CHK, ajya kwa Kanimba, ajya ahantu hose bafata ibizamini byose bikaba negatifu. Hageze aho rero umubyeyi araza yicara mu rugo, ariko ngo umuntu aramubwira ati ese ariko wivuza abadayimoni kwa muganga barabavura? Undi ariko yumvaga nta badayimoni afite, kuko yumvaga atanywa inzoga, akumva adasambana, akumva atiba, akumva nta byaha afite. Noneho akumva rero ngo nta n'impamvu yo kuba yagira abadayimoni. Mbega kwibeshya! Ntabwo abadayimoni tubagira kubera ko dufite ibyaha, sibyo rwose ubyumva. Ibyaha n'abadayimoni biratandukanye. Ntabwo ibyaha ari abadayimoni. Kunywa inzoga si abadayimoni, gusambana si abadayimoni, kwiba si abadayimoni, gutukana si abadayimoni. Icyo kora ushobora kugira abadayimoni bakagukoresha igitugu iyo mirimo, ariko ubundi ibyo ni ibyaha biba mu bantu, ibyo ni ibyaha biri muri kamere muntu. Imyuka mibi rero n'abadayimoni biri ukwabyo. Umuntu rero ashobora gufatwa n'abadayimoni nta cyaha yakoze, bakamufata kubera impamvu runaka, kubera uwo mushyitsi ucumbikiye, kubera amafaranga wakiriye, kubera imyenda uguriwe n'umuntu, kubera ibyo kurya bakugaburiye, kubera ko boherejwe muri misiyo iwawe, kubera umurozi ugukoreye ibi. Bishobora gutuma rwose imyuka y'ikuzimu iza ikaba yagira gute, ikaba yagufata. Viviana rero yibeshya gacyo, biza kugera ahantu rero umutwe ugenda ngo wenda kumugagaza. Noneho igihe cyaje kugera ngo bicaye muri saro, urumva yari yegamye yazahaye. Noneho abantu b'Imana ngo baravuga bati reka tumusengere. Nuko ngo baramusimbukira, bamurambikaho ibiganza, baratokesha, barasenga. Ngo umwe wasengaga agiye kubona abona ngo igihu cy'umukara kiratonyorotse kimuvuyeho. Icyo gihu ngo kimuvuyeho, ngo abona n'umwotsi umucucumutsemo. Urumve izo zari imbaraga za shitani. Noneho ngo zimuvamo, bimajije kumuvamo, byaje kurangira Viviana ngo ako kanya todo suite abaye muzima, arakira rwose, ararya, araganira. Batumeze ute? Ati umukobwa w'umukiga ndi muzima. Ati ndi muzima.
ntabwo Viviana yigeze atekereza wa mushyitsi yararanye nawe, ntabwo yigeze amutekereza. Ariko amajije gukira nibwo yaje gutekereza, bamubwiye ko ari abadayimoni, ndetse urumva umuntu yagusengeye abanyempano aranakubwira ati ariko hari umushyitsi wagize gute wakiriye. Nibwo yibutse uwo mwana w'umukobwa, ariko ashima Imana ko akize, arayihimbaza, aranezerwa. Igihe kiza kugera rero, umwe mu bantu b'inshuti za Viviana azamubwira ati mami reka tujyane ahantu mu cyumba. Nuko ngo bajya gusenga mu cyumba. Murabizi abapene bajyaga bagira ibyumba by'amasengesho bibera mu ngo, noneho bajya gusenga. Ibyo byumba nibyo byaje kubyara n'imidugudu hafi ya yose ya ADPR. Baragenda rero bajya gusengera mu cyumba, ariko icyo cyumba bagiye gusengeramo cyari icya hafi yo kwa wa mukobwa wa rugo avukamo. Viviana yibwiraga ko uwo mukobwa akiriho, ndetse akavuga ati bariya abantu ntabwo nari nzi ko bafite amashitani. Mbaza uti byagenze gute, cyangwa uti kagira inkuru. Mbaza uti byagenze gute, cyangwa uti kagira inkuru. Viviana bageze mu cyumba barasenze, igihe cyo gushima Imana kiba kirageze. Kubw'iby'Imana yakoreye Viviana ikamurokora, ikamukiza ubwo burwayi, ntabwo yari buceceke kudataha ngo atahe adashimye Imana. Viviana rero bamuhaye umwanya wo gushima. Arashima, avuga ukuntu yarwaye, avuga ukuntu Imana yamukijije. Arangije umubyeyi aravuga ati ariko abantu bina mugira imyuka mibi bate gute? Aravuga ati njya gufatwa, hari umwana w'umukobwa waha naha kwa kanaka, ndi kwanga kwigwa mvuga ugo rugo kuko baba bafite n'abandi bakobwa n'abandi ejo utanga no kujya kurambagizayo, cyangwa waba ufiteyo n'umukobwa w'umusheri ukavuga uti singiye gushaka umukobwa wo muri abantu bafite imyuka mibi, ntago ndigwa mbavuga. Haravuga ati umwana wo kwa kanaka yaje kunsura atuwitwa nde, avuga amazina ye. Nuko ngo baraseka bagwa mu kanwa, baravuga bati amaze imyaka 3 apfuye. Viviana ati kanaka ntawe uriho. Baramubwira bati amaze imyaka 3 apfuye, twaratabaye turamushyingura. Nibwo Viviana yaje kumenya ko yasuwe na dayimoni, aza kumenya ko yaganiriye na dayimoni muri saro imbona nkubone, aza kumenya ko yagaburiye dayimoni ikarya ibiryo, ibirayi n'ibishyimbo, ikarya ikanywa n'igikoma n'icyayi. Aza kumenya ko yasasiye dayimoni matora ya Dubure, kuko yamujyanye ngo ku rumatora rwa Dubure. Avuga ati ni umunyacyubahiro. Aza kumenya ko yoroshe dayimoni, aza kumenya ko yararanye na dayimoni, afumbatana nayo, bamarana amasaha y'ijoro mu cyumba. Aza kumenya ko uwari wamusuye ari umuzimu atari umuntu. Nuko Viviana nibwo yavuze ati burya uzi ko Imana yandinze urupfu nkarusimbuka. Yari amaze imyaka 3 apfuye. Ukibaza uti abahe? Muri iyi si hari abantu benshi bapfuye, cyane cyane hari abantu bapfa twebwe tukababara nk'abapfuye, ariko nyamara mu isi buriya ubundi umuntu apfate, sibyo? Reka nze mbabwire ukuntu umuntu apfa. Ubundi umuntu apfa mu isi y'umwuka iyo bisubije umwuka wabo. Niyo mpamvu tunavuga ngo yitabye Imana. Iyo Imana yisubije roho, umubiri ugwa hasi, ubwo bakajya kuwushyingura. Hari abantu bapfa rero roho zabo zikibarimo. Hari abantu bicwa n'abarozi mu buryo buri tekinike bwa misiyo iri satanike. Abo bantu kenshi bakunda kuba ari abantu badakijijwe.
ntabwo abantu bakijijwe bikunda kubabaho keretse iyo bari mu ntege nke zikabije, ariko ubundi abantu bakijijwe ntabwo izo mpfu bajya bakunda kuzipfa. Ariko abantu bapfa muri ubwo buryo, bakicwa n'abarozi, noneho umuntu agapfa ariko kumba ari abarozi bamutwaye. Mwebwe mukagenda mugashyingura umubiri, mwamara gushyingura umubiri bakaza kuwuzura nijoro, wa muntu agasubira muri wa mubiri, barangiza rero bakamukoresha. Hari n'aho babahingisha. Mu Rwanda hano hari aho byabaga, na za Tanzania n'ahandi, hari aho umuroza kuroga gutyo ugapfa akajya kukuzura, noneho akagukoresha, ukajya umuragirira inka, ukajya umuhingira, igihe cyo gupfa cyawe cyuzuye cyazagera Imana yagenye ugapfa, noneho akaguhamba. Mwe mukajya mugira ngo umuntu wanyu yarapfuye. Cyane cyane abantu nk'abo bakunda gupfa batarwaye, bagapfa amarabika. Hari ubundi cyangwa se umuntu akagira gutya agapfa. Nanone hari abantu bajya ikuzimu bakabatuma abantu ku buryo aza akica abantu muri ubwo buryo, ariko bakabatwara ikuzimu, noneho bakajya kumukorera. Ariho ubona bashobora kugenda, ibyo bakora akaba ari inyungu za wa muntu wabishe. Niyo mpamvu abarozi bakomeye cyane bo ku isi aba ari abakire. Ba bantu we iyo abishe gutyo abohereza ikuzimu, akaba ari nk'abacakarabe imirimo bakoze. Niba bakora mu nganda z'ibi n'ibi, ibyo bintu bakoze akaba ari inyungu ku giti cye. Ibi bintu mu byumve na Vivian. Noneho rero hari abantu bibaza ukumva ko ibi bintu bidashoboka. Ibi bintu birashoboka. Ahubwo nkoze iki kiganiro ngira ngo nawe wige, mujye mumenya abashyitsi mwakira. Kuko Viviana amwe mu makosa yakoze, ariko sinayita amakosa, navuga yuko ari navuga ko nyine ni ubuhumyi cyangwa se ni intege nke aba yatewe na Satani. Kuko urugo nk'urwo abadayimoni baraza gukoramo operasiyo, baraza bakarugota, bamara kurugota bakarutegura ku rwego nyine uwo muntu wabo ari buze kwinjiramo mudafite imbaraga zo kumurwanya. Kuko Viviana ni umuntu usenga, ni umuntu usoma ijambo ry'Imana, ariko icyakubwira yuko kuva uwo mukobwa yageraho kugeza agiye atigeze agira agatima ko kuba yasenga, ahubwo yibutse gusenga ari uko wa mushyitsi yamaze kuba yakwigendera. Urumva ko ari ikibazo. Abandagira ngo rero mujye mwibuka gusengera abashyitsi bakigera mu ngo zanyu. Umenye umuntu niba yinjiye akakwicarira muri saro, manza umubwire ngo reka dufate umwanya dusenge, kuko naba ari dayimoni ushobora kuzahumbura amaso ukamubura. Niba umushyitsi mugiye kuryama, fata indirimbo muririmbe, mubanze musengere muri saro, kuko bujya naba ari dayimoni mushobora kuzaririmba mugasenga, wahumbura amaso ukamubura. Mugaburira ibiryo ubanza ubisengere, kuko kubikonsoma ari dayimoni ivuye ikuzimu, wabisengeye bizamugora cyane, uzamuvumbura. Ibi ngibi mba mbibabwiye ndi kubarabura abanywanyi kugira ngo mujye muba maso. Burya nuhura n'umuntu mu nzira mutaziranye, ukabona umuntu aragukunze cyane, ntuzigere wibesha ngo ufite igikundiro, ahubwo uwo muntu uzamusengere. Hari abantu benshi bagiye bakundwa na dayimoni, abandi bagakundwa n'abadayimoni. Noneho kuko abadayimoni bigwa bagenda bakezera, bareba umuntu bashobora kwinjirira, bagenda barobanura, akavuga ati reka ndebe uburyo nakwinjirira uyu musore, ndebe uburyo nakwinjirira uyu mukobwa. Hari inshuti mufite zitari abantu, hari inshuti mufite z'abadayimoni. Umuntu we ntuzanambwire ngo wageziwe. None se wa musore wagiye gusura umukobwa hariya mu Giporoso i Remera, ntiyamusuye inshuro hafi ebyiri zose agera iwe, kandi uwo mukobwa amaze imyaka 6 apfuye? Uwo musore si uko nyuma yaje kugira gutya akavuga ati reka njyeyo, akajyayo ari ku wa 4 atamubwiye, yahasanga mama we na mwene nyina, yahabaza ati kanaka ari hehe, bati umuheruka ryari, yaganira akamubwira ati reka twaramushyinguye amaze imyaka 6, bakamwereka amafoto muri alubumu, bakajya kumwereka no kwirimba aho bamushyinguye. Sibwo yamenye ko wa muntu bakundanaga ari dayimoni. Yakongera guhura nawe yayimubwira akamubwira ati ubwo se utekereza ko
ahubwo abo ngabo bakubwiye ngo narapfuye atari bo badayimoni. Yaje kubibwirwa n'iki se? Si ya pusi yakundaga kuza akayibona aho kumbi n'uwo mukobwa uburimo kugenzura activite z'uwo musore, undi akagira ngo ni ipusi isanzwe. Ubwo bigiraga inama yo kuyikubita bakayica umugongo, ntiyamuhamagaye bavugana kuri telefone akavuga ati ndarwaye meze nabi nacitse umugongo, ati n'ukuboko. Uwo musore akumva koko bayikubise ikibando mu mugongo bayivuna n'ukuboko kw'imbere, bayishaka nyuma bakayibura, sibyo? Amaze kumubwira ati ngiye kuzana abanyamasengesho nyobora aho utuye tuze tugusengere, uwo mukobwa ntiyahise akupa telefone, iyo nimero ntiyahise ivaho, na n'uyu munsi iyo nimero ntibaho. Abadayimoni rero muri iyi si bafite ububasha, bafite ubushobozi. Icyo kora natwe dufite ububasha tukagira n'ubushobozi iyo twizeye amagambo ya Yesu nk'uko yagize gute, nk'uko yayatubwiye. Nabaraburaga, cunga neza inshuti ufite, cunga neza abashyitsi bagusura, cunga neza baguha impano. Umuntu ashobora kuguha impano kuva ubwo ugacika umugongo, umuntu ashobora kugusengerera kuva ubwo ukagwara umutwe, umuntu ashobora kugutelefona mukivugana ugahita uba pararize, umuntu ashobora kugusura yahava agasiga umwijyane mu rugo. Manzi urebe neza, hari ibibazo byinshi tuba dufite rega bitanakemurwa n'ibindi bintu, biba bigomba gukemurwa no gusenga, kubera ko biba bikomoka kuki? Biba bikomoka ku badayimoni nyiri zina. Ibintu ntago ibintu birakaze my friend. Reka dusoreze hano ikiganiro, mba ndimo mbahumura amaso mbabwira nti mujye mucunga neza. Vivian icyo goza ni muzima, arashima Imana, kandi dushimira Imana yamurinze ikamurokora icyo gitero cy'ikuzimu. Nanjye rero Byishimo Official ndabakunda, ibigano byacu nakagaruka. Ciao ciao.